buri kibazo cyose kibaho cyangwa buri cyaha cyose kugira abantu bagishoramwe abandi ariko bo batagaragara. Uriya ndagira ngo mubwire ko ari n'abantu genocide itigeze inahama wenda batsinze kuko batigeze bagaragara kuko bari tunavuga ba conseil bari mu nama ariko dufite n'abashoraga abandi ariko ntibajye no mu nama bakaba bibereye aho ngaho ariko afite ukuntu atanga inama ku rwego rw'uko ariko wowe ukabyishyura nibyo avuga ngo ntitube barukurikira izindi byaba byiza kurushaho yabisobanuye neza kandi twarakangutse ntitwakangutse hari abantu bakibereye ku mugonero tugeze urubona yego aha ibyo rero ni byiza cyane iyo tugeze urubona rero hari ikintu yavuze ngo twishyura fagitire y'ibyangijwe n'abana n'abasazi ari abasazi tubana ari abana tubana cyangwa ari abasinziriye cyangwa ari twebwe twari dusinziriye burya iyo ukangutse bakakubwira ngo igihe wari usinziriye njyewe njya kwihagarika nsinziriye sinzi indwara ndwaye njya mbyuka cyangwa nshaka kujya kunyara nkagenda gutya nkagenda kunyara hanyuma nkagaruka nta muntu ugezeho hano ariko hari igihe ngira gutya nkasanga nakubise isafuriya cyangwa icyungo nakimennye harimo n'inyama zikaba ziramenetse ndabyuka nabaza umudamu nizeye ko nshaka akanyama ati warawe zimennye isinziriye ubwo mpita njya kugura izindi nyine kuko nta kundi biba byagenze turabyumvikana iyo umaze gukanguka bakakugura ibintu wari wangije uremera ukishyuriye fagitire iyo rero utabyishyuye biba bivuze ko ugisinziriye ubwo ubukimena n'ibindi ahubwo nshimiye ko mumbwiye ko mwagize gute twakangutse nanjye narakangutse nari nsinziriye kuri urwo rwego iyo rero umaze gukanguka uvuga uti nigeze gusara nigeze gusinzira nigeze kuba umwana noneho kwishyuriye fagitire birashoboka rwose kandi nibwo buryo bwiza bwo kuba twabasha kwiyunga turajyanye mu bintu avuze byiza byo kugira ngo turyohe tunoze umuco tuteze umuco dushyire imbere ubukungu tunoze imibanire si byo dushyikiriye dukorane neza n'ubuyobozi ndongeraho akantu kamwe hari umuntu n'umwe jenoside igeze igirira akamaro mutekereza wenda yaba mwebwe cyangwa undi hari umuntu mutekereza waba warungukiye muri jenoside nushaka murebe n'abayiteguye ubwabo uko mwabonye ibyabaye hari umuntu jenoside yunguye n'umwe uko mutekereza nta kimwe kigari cyiza n'ibibazo buriya se n'uwayiteguye ntacyo yungutse nanditse ubwo yaba yarasariraga iki muzayasabe ngo ni ibisazi nyine kandi umuntu iyo asara ntabwo abanza kureba inyungu warasara nyine yego aha ubu rero turimo turarwana n'ingaruka za jenoside zituma abantu benshi nta mahoro dufite mwebwe murayi afite amahoro yuzuye mufite amahoro mwashubije mufite amahoro mufite amahoro mumeze neza amahoro ni iki se kugira ngo numve ko afite amahoro ni ubumwe n'ubwiyunge wumva arageze ku bumwe n'ubwiyunge bwiza nta muntu n'umwe mfitanye ikibazo nta n'umwe aha reka mbanze mvuga gato ku mahoro muze kumbwira niba muyafite koko byaba ari byiza koko amahoro ni nayo ngayo koko ukunda amahoro bamuze amahoro wayasobanurira gute amahoro ni iki ni urukundo nibyo ni nk'ibyo ngibyo ariko twebwe murami iyo dusobanura amahoro tuyaturutse ku nshinga yitwa guhora guhora ntimubizi ni ikihe kintu gihora mama ni ikihe gihora icyari gishyushye uriya ni iki gihora hahora icyari gishyushye ikindi gihora ni iki ni ikihe kindi gihora ni hahora induru ze harabizi hahora ibintu byari bishyushye hahora induru ikindi gihora ni iki nta kindi gihora ni ibintu bitatu hari induru hari ibintu bishyushye hari n'iki kindi hari n'amarira iyo uri muhoza umwana zo ntago ahora ahora amarira rero kugira ngo umenye ko ufite amahoro wumva papa kugira ngo ufite amahoro ni ukumenya ese nta marira ufite nta n'induru mu mutima wawe ufite nta n'umutwe ushyushye ufite nawe uretse abawushyiramo ariko byiza niyo bawushyizemo ntabwo iyo bawushyizemo ntabwo ugufata ubwo ufite amahoro rero rwose amahoro nayo ntubaze nta kindi amahoro nayo ngayo aha hano turimo ibice bibiri
hari kicya cyabishura nabishyura nibande bishyura hano abagomba kwishyura abahamagawe bagomba kwishyura nibande cyangwa bishyuzwa nibande ubwo twinjiye mu kibazo nyirize nawe nta n'ubwo wishyuzwa imitungo yangijwe muri gatanu ntabwo byabura oya sinkeneye ngo ntabwo byabura ninde ninde wishyuzwa wahamagaye kwishyura kwishyuzwa ugomba kwishyura ndabona abantu babiri gusa batera nta wundi namuzehe nawe urimo oya mu bishyushwa sindimo uri mu bagira bati no mu bishyura sindimo uri mu bagira bati mubahe ni abanyarukundo gusa rw'abantu turi urukundo hamwe ari umunyarukundo oke nabyo ni igisubizo ntacyo bitwaye aha hanyuma abishyuza noneho abagomba kwishyurwa abishyuza noneho nagira ngo mbaze ikibazo rero reka mbere kubishyuza nibyo abishyuza mwege mwishyurwa mwishyuzwa mubona bafite amahoro dukurikije ibyo tuvuze mwege mwishyuzwa mubona abishyuza bafite amahoro abishyuza nta mahoro bafite kuko afite amahoro ntiyakwishyuza afite amahoro ntiyakwishyuza ni ukuvuga ngo iyo undi mu kintu ngombwa kwishyuza nta mahoro mpafite nubwo nta mahoro uba ufite nyine kubera ko cya kintu ugikeneye ndamutse nyafite nakireka aya ntiwakireka ariko wategereza ntakibona nka kwishyura igihe adategereza akakwishyuza ntiyagombye kukwishyuza nta mahoro aba afite urakoze cyane turemeranywa ko mwumvise abantu bishyuza abantu bagomba kubishyura baravuga ko nta mahoro mufite kubera ko mutabasha gutegereza ubwo mubishyuza ngo nta mahoro mufite ariko ntibanabeshye kubera iki impamvu utabeshya ngiyi bavuze ko kugira ngo ugire amahoro ni uko hagomba guhagarara amarira muri makeya bararira kandi bararizwa n'ibyabo ese akaba k'amatsiko bararizwa n'ubusa nibyo tubimenye barimo bararira kuko bigaragara ko nta mahoro bafite kubera ibyabo byanabashyuhije imitwe kuba hari abahora bavuga ngo mwatwishyurije bikanga urwa n'imitwe yarashyushye koko sibyo yewe n'imitima yawe irimo iyindi urwo ariko se bararizwa n'ubusa reka twivugire ku marira gusa bararizwa n'ubusa ufite icyo yishyuza ya marira yamwishyura akayahura muzehe atera indi ntambwe ngo hari ukuntu twabahoza tumwishyura nk'ubusa muzehe ariko nta kubanza mumbwire bararizwa n'ubusa kuko hari n'umuntu urizwa n'ubusa sibyo gusa ngo umuntu ahora arira gusa hari abana barizwa n'ubusa wajya banavuga ngo umwana murizi nakurwa urutozi muzahita asa n'indi ntambwe ngo hari ukuntu twabahoza inararibonye koko kwishyura ibyabo hanyuma bagahoza abantu bumva twahoza abantu bacitse ku icumu barize ibyabo tubishyira ibyabo ni bande turi kumwe niba bafatanyije nanjye kugira ngo tubahoze aba bantu bagira inama yo kunyihorera bati barire ntibashaka azabashyiremo yego none se nimusubize yewe rero nteye nabi iyo utashubije nihimbira igisubizo igisubizo umuntu mbagireyo abantu wumva inama muze yatugiriye yuko twabahoza tubishyura ibyabo kugira ngo bimarira afite ishingiro arekeraho baha amahoro muri bo ni bande ninde turi kumwe bafashe icyemezo cyo banga kubahoza uretse mama wenyine niwe wemera guhoza abantu barira abandi ubwo bazihoza kugira yego oya reka ikibazo cy'abanyarwanda ni kimwe noneho reka nibariza abacitse ku cyuma kandi bishyuze mwabavandimwe ngo bacitse ku cyuma mwishyuza abantu bishyura muratekereza ko bafite amahoro abantu bishyuza muratekereza ko aba bantu bagomba kwishyura bafite amahoro cyangwa ntayo bafite uko mubitekereza yego papa ntayo aha burasa baba barimo barira bo barizwe n'iki se bo burasa si ukwiriza bo hari abiriza ariko hari n'abarira bya nyabyo ubwo se abarira ba nyabyo baba barizwa n'iki babarizwa nuko babona na bagenzi babo batabagira inama kugira ngo bafatanye bishyure ariko akabona nta zindi zane bajyamo ariko akaba batabona aha muri make harizwa ko agomba kwishyura ariko nta n'umufasha kandi akaba agomba kwishyura rega aranarizwa nuko ahora ahamagarwa buri munsi ngo ngwino kandi ajya kubwira ngo impamvu ya marira anagoye ni uko igihe adahojejwe n'umwaka utaha bazaguhamagara wongere urihe nunapfa
amarawe inka ya nyangara niba ari ya nyangara simbizi umwana wawe azakomeza yiririje turi kugendana urumva ahantu bikomereye none se abo twabahoza twebwe nk'abashyize ku icumu twangirije abantu natwe twabahoza dufite ubushobozi bwo kubahoza cyangwa ko aribo birishije ntacyo kubahoza gihari ubwo niwe mbona nyine ngiye kugihata ibibazo none nagira nte yego reka nguhate ibibazo rwose abantu twabahoza birashoboka harabahora ari n'abandi badashobora kubahoza abadashobora guhorwa baranga guhorera iki baranga guhorera kunangira kuvuga bacyarimo bakurikira izindi baracyakurikira izindi ngaho ngira inama rero twabahoza dute abo babahoza babishyura mwe mwabahoza mute abahoreka abadahoreka tubihorere yemera ko intambwe ya mbere ni ukubanza kumva yuko bubwe yangije akishyiramo kuri uwo rwego n'akayego kavuga ati birababaje uriya muntu afite amarira kandi nawe nubwo utayagaragaza nuko ujya kuba amarira si ukuyeho uyabona inyuma yego hari n'abandi ubona iyo wize ibintu nka rusange ubona ko nawe ubwo arihari ari marira ariko atazi inyuma akihagaraho babyita kinyuma batava ku izina yego gusa akaga no gutera intambwe ngo asange byo niyo no kudatinyuka gutera intambwe ngo usange wahemukiye n'andi marira mabi n'andi marira ha yumvise ikibari urakoze cyane gusa njyewe icyo nemera ni uko niyemeje guhoza nkafatanya namwe ariko tujye inama ko twishyuzwa imitungo kandi bariya abantu batwishyuza bakaba barimo barira yego bakaba barimo barira kandi badashobora guhora tutabishyuye mureke tujye inama twebwe hagati yacu ntitwite kuri bariya nta kibazo twebwe turimo turigira inama ahubwo dukore n'uruziga gutya nibyo byiza dukore n'uruziga gutya